wakoranye natwe imirimo ikomeye Yesu we twabonye ukiza abarwayi uhora abagizwe imbata n'umwanzi abari ingumba ubarahetse abandi nabo barategereje twakubonye utuza mu mazu abadafite shinge na rugero abo wiremeye uwiteka turaguhimbaza twakubonye utuza mu mazu abadafite shinge na rugero abo wiremeye uwiteka turaguhimbaza ahantu twakoreye igiterane aho ngaho hari inzu yari rangwa yari twegereye haba harimo umugabo ari umuyobozi w'akagari yari ari muri iyo nzu aryamye arembye barabuze mbega uko yakira twe turaho abaririmbyi bamwe twari kumwe buzuye umwuka wera bahishurirwa kwaho hantu harimo umuntu urirwaye bibangwa ko bajya kumuzana baramuzanye baramusengera arakira ngira ngo abanyabugesera bazumva kino kiganiro bashobora kuzaguha ubuhamya bakaguhamagara bakakubwira ibyo bintu uwo muntu yarakize aba muzima ubu ni muzima abantu bitega iki muri iki giterane cy'iminsi itatu Zaburi nshya Oh, no.
Yes, murakoze cyane tubahaye ikaze mu kiganiro twishimiye kuganira namwe. Mumeze neza? Neza. Korari yihehe? Yes. Yes, Pierre yabivuga iki? Ibuye ry'igiciro. Ibuye ry'igiciro. Eh. Muri ya yandi yo mu byahishuwe. Okay, mushaka kuzaba nka Yasipise? Cyangwa nka Simaragide? Eh, nka Yasipise. Bibiri iravuga ngo izina ritigeze kumenywa n'undi muntu ari wese. Eh, niryo muzahabwa. Eh, ubwo rero bizaba birenze Yasipi. Tubahaye ikaze rero mu kiganiro. Kandi namwe twishimiye ko muduhaye ikaze. Rero tugiye kuganira kandi turaza kugirana ibihe byiza mu minota itari myinshi kandi atari na mikeya. Iyi ndirimbo mutangiye muririmba ni nziza, ariko kandi turaza no kumva n'indirimbo zanyu kugira ngo turusheho kugubwa neza cyane. Umuntu abonye bwa mbere, abumvise bwa mbere mu ndirimbo, sibyo ko atari nabwo bwa mbere tuganiriye, reka nakire umuyobozi atangire atwibwira ze no kutubwira kuri korari ho gato. Murakoze cyane. Nitwa Sengiyumva Frodisi, nkaba ndi umuyobozi wa korari ya SP. Amateka ya korari ya SP ni amateka maremare. Korari ya SP yavutse muri 1992 nk'uko twabivuganyeho nawe ku kiganiro twakoze ubushize. Itangizwa n'abasore batanu bari bakijijwe vuba, bari bafite intego yo kujya basaba indirimbo mu cyumba cyabaga aho ahahoze ari Kimicanga, bagambiriye kujya bavuga ubutumwa bwiza mu ndirimbo muri icyo cyumba cy'amasengesho. Korari ya SP ikomeza gukura, bigeze muri 1994 nk'uko tubizi twese, habayeho jenoside, abantu baratatana, aho bagarukiye muri 1995 barongera barisuganya, bongera gutangiza nka umurimo twavuga ko ari bushyashya. Niho rero amateka yakomeje kugenda kura. Ndibuka ko haje abantu benshi bari igihiriri cyo abantu barimo bakizwa icyo gihe. Korari irakura, igenda ikura, ikora ingendo zitandukanye kugeza na n'ubu ngubu. Korari ya SP irakataje. Yego, irakataje. Korari ya SP icyo gihe kugeza uyu munsi, murabona ko harimo abana batoya, harimo abapapa bakuru, harimo abamama, harimo ingeri zose. Umeze neza mwese, mubasha guhuza? Nta kibazo mujya mugirana n'amaraso matoya ndetse nakuze, bigendana neza? Rero mwese rero tubahe ikaze. Perezida reka agenda bavugaho tutazengurutse kuri buri wese, cyangwa se umuyobozi wanjye agenda bavugaho, cyangwa ntabwo abazi? Ndabazi cyane. Ehera kuri ubu kwegere. Uyu nguyu yitwa Ange, ni umuririmbyi mwiza, aririmba soprano. Uyu ni dirija wacu yitwa Yobangira Ja. Uyu bamwita Alice, ni umuririmbyi utamaze igihe kinini muri korari, ariko mu gihe tumaranye tubona ko ari umuririmbyi mwiza twazubakiraho none n'ejo hazaza. Niro Kiritoma nawe? Oya, twe ntabwo tujya turekirita. Tuko twakira abaririmbyi badukunze bakagendera mu mujya mucyumva icyo kintu muri Kigali kireza, ariko iyo ugiye kureba umusaruro wacyo ngira ngo kuba bikora nabwo si bibi, ariko si ibintu by'igihe kirekire. Kuko rekritoma ejo baramurekrita yangaya, ejo azabona muha menshi, bigorane kugira ngo mukomezanye. Uyu mwana muto ubona bamwita Divine. Divine ngo ni no ku mubyeyi uririmba muri korari. Mama we aririmba muri korari. Ni umwana ufite impano yo kuririmba, unabikunda. Tumufite n'imyaka myinshi, nawe urayibona ko tumufite imyaka myinshi. Uriya wo hakurya nawe bamwita Habimana Emmanuel, ni umugabo nawe ni umuririmbyi mwiza, kandi nawe abikora abikunze. Ntago ari umuntu twahoza bisho twagiraho ikibazo. Ukurikiyeho
bamwita ntakiruta Imana Emmanuel we by'umwihariko yabaye n'umuyobozi wacu imyaka myinshi yitiranwa na Emmanuel wacu wo kuri Life Ready. Aha, ni umugabo mwiza, ni umugabo ubatse ufite umuryango twabanye nawe igihe kinini, amateka y'ikorara yafiteho uruhare rutari rutoya. Umuntu ujya kuyobora korara imyaka igera ku 8 cyangwa 6 aba ari ibintu bikomeye cyane. Uriya mubyeyi ukurikiyeho ni umuntu nawe ni vice perezida wa korari ya SP, ni umubyeyi mwiza, ni umubyeyi w'icyitegererezo, wasaba inama, ni umuntu w'Imana. Ibintu akora ntago ari ibintu ashakisha kure, nawe ni umuhamagaro we. Ukurikiyeho nawe ari mu bantu basa n'abafonzi no korari muri 95 ari mu bantu baje mbere. Ni umubyeyi ukuze nubwo umureba kuriya afite abuzukuru, ariko turacyamugenderaho n'uw'umumaro muri iyi korari. Ukurikiyeho bamwita Ange, nawe uwo mwana mutoya iyo tumurebye biratunezeza ko tuzamugira imyaka myinshi. Nawe ni umuririmbyi mwiza. Mufite se n'abasore bazajya batuma bahatinda? Oh, cyane cyane. Nubwo tutabagira ariko dufite Imana yagiye ikorera ibintu bikomeye hano muri iyi korari ijyanye n'abagabo, ntago ari ikibazo. Ukurikiyeho bamwita Natasha, nawe n'umubyeyi w'intangarugero, agira umuhate udasanzwe. Mbega iyo tumubona natwe twumva ko iyo ahari twumva tunezerewe. Ukurikiye yitwa Kansirida, nawe n'umubyeyi mwiza, nawe ari mu bantu basa naho baje muri 95 cyangwa 96 hafi aho ngaho. Urumva ko amaze igihe muri korari, ntacyo tumushinja mu by'ukuri. Yaba afite byinshi twamuvugaho muri iyi korari. Undi nawe ni Rwagasore Majorite, ni umugabo nawe waje muri iyo myaka za 95 na 6. Urumva ko amazemo imyaka myinshi, ni umukozi kuva iyo myaka yose na n'ubu aracyari umukozi muri iyi korari. Ni uw'umumaro, ni n'umubitsi wacu imyaka myinshi hafi igera ku 8 cyangwa 8 hafi. Urumva umuntu ubika amafaranga iyo myaka ingana gutya, abantu bagakomeza kumugirira icyizere. Ni ibintu bidasanzwe. Ashobora kuba yabikagashyiramo nashya. Byanze bikunze iyo byakomeye naho yayashyira. Imyaka ingana gutyo ntiyabura kuyashyiramo. Imana ishimwe. Perezida ni mumukomere amashyi. Kuko uretse abantu babiri numvise utavuze amazina, ariko abandi bose numvise ubazi. Ni batatu. Uyu mugabo se kutamuvuze? Uyu bamwita Lewis, ni inshuti yacu. Ni umuririmbyi wa YSP, aradukunda by'umwihariko. Buriya nawe araza gufata umwanya uraza kumwumva amarangamutima ye. Ni ukuri ni intangarugero, ni imfura pe. Arabakunda cyane cyane. Ubwo ntabwo ari umuririmbyi wanyu rero? Oya, ni umuririmbyi wacu, ariko hari umuririmbyi udukunda, uba ukunda kwitangira ibyo bintu akabibamo. Nibyo tutamubwiye rimwe na rimwe biri ngombwa, ukabona yabikoze yabishyize ku murongo. Yego, abandi utavuzeho niba ari ababyeyi bakuru bo bamazina bamenya ari bagiye kora ari bakuru cyangwa uko abatsinze abubashye byashoboka. Okay, ya twishimiye ro kuganira namwe, kandi ni byiza iyo abantu bahuriye hamwe nk'uko ngo turi kuvuga umurimo w'Imana, banibukiranya iyo myaka yose n'urugendo bagenze. Aba ari byiza kandi aba ari n'isomo ku bakiri batoya. Niba uyu munsi ari mu mwana winjiye muri korari 2017-2019 akumvamo wa 95, ni ibintu byiza cyane bikomeye. Bituma atazacogora, najya gucogora azavuga ngo njyewe ndinde kandi abandi bagejeje muri iyo myaka. Ya turaza kumva nibanga mwakoresheje. Tugiye kuririmba indirimbo yanyu ya korari yanyu, rero reka tubahe ikaze muturirimbire.
kubana kumunsi kundi umucyo wawe waturangaje imbere natabona kuva twatangira n'urugendo kuva twatangira n'urugendo twakubonaga umunsi kundi umucyo wawe waturangaje imbere natabona twakubonaga umunsi kundi umucyo wawe waturangaje imbere natabona twakubonaga umunsi kundi umucyo wawe waturangaje imbere natabona wakoranye natwe imirimo ikomeye Yesu we twabonye ukiza abarwayi wowe abagizwe imbata n'umwanzi abari ingumba barahetse abandi nabo barategereje twakubonye utuza mu mazu abadafite shinge na rugero abo wiremeye uwiteka turaguhimbaza twakubonye utuza mu mazu abadafite shinge na rugero abo wiremeye uwiteka turaguhimbaza wakoranye natwe imirimo ikomeye Yesu we twabonye ukiza abarwayi uhora abagize imbata n'umwanzi abari ingumba barahetse abandi nabo barategereje twakubonye utuza mu mazu abadafite shinge na rugero abo wiremeye uwiteka turaguhimbaza twakubonye utuza mu mazu abadafite shinge na rugero abo wiremeye uwiteka turaguhimbaza kuva twatangira n'urugendo kuva twatangira n'urugendo twakubonaga umunsi kundi umucyo wawe waturangaje imbere natabona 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 barabyibondeye n'amaso yacu
warahabaye mana we nacyo tugushinja kuko imirimo yawe iratungaye ibyo wadukoreye muri cya bihe itwarabyibondeye n'amaso yacu warahabaye mana we nacyo tugushinja kuko imirimo yawe iratunganye abo twakoranye uyu murimo bamwe baratashye abandi nabo turi mu nzira turasiganwa nuko mwamudukomeze kugira ngo tutazabura ingororano sibyo twakoze nuko mwamudukomeze kugira ngo tutazabura ingororano sibyo twakoze nuko mwamudukomeze kugira ngo tutazabura ingororano sibyo twakoze kuva twatangira n'urugendo kuva twatangira n'urugendo tukubona nk'umunsi kundi umucyo wawe waturangaje imbere natabona tukubonaga ibihe n'ibihe tukubona nk'umunsi kundi umucyo wawe Sikundi umucyo wawe waturangaje imbere natabona ubuzima bwacu bwa buri munsi turakubona tukubona nk'umunsi kundi umucyo wawe waturangaje imbere natabona tukubona nk'umunsi kundi umucyo wawe waturangaje imbere natabona twakubona nk'umunsi kundi umucyo wawe waturangaje imbere natabona haleluya haleluya amen haleluya haleluya amen Imana ishimwe jama fiti bihe byiza eh ariko nibyo byiza nyine yes twishimira kuganira namwe umucyo w'Imana wabarangaje imbere nahatarabonaga mwaje kubona nyine muratambuka eh majorite mumeze neza turashima Imana uri mu bantu bageze muri korali imbere niko bavuze mu cyiciro cya kabiri kubera ko iyi korali twayinjiyemo mu byiciro bitandukanye cyiciro cya mbere n'icyo abantu bayitangiye batanu babasore bo muri 92 abo rero bakoze umurimo kugeza genocide ibaye hanyuma batatu muri bo baje gukurwa mu mubiri umwe yishwe muri genocide abandi babiri bapfuye nyuma gatoya abandi babiri basigaye umwe turi kumwe uyu mugoroba ntaraha ariko ari muri korara cyahari undi we ntahari ariko ari mu gihugu hanyuma rero jyewe n'abandi bakeya bari mwaha ngaha twaje mu cyiciro cya kabiri cyaje nyuma ya genocide yakorewe abatutsi ninjiye muri korari muri 95 mu mpera za 94 ntangira kuririmba muri 95 ndabyibuka cyane ndabyibuka nari mutoya nari umusore w'imyaka 21 nibwo warukijwe se nari narakijwe muri 92 cyo kuri icyo gihe nibwo nari mbatijwe nabatijwe muri 95 mu kwezi kwa gatanu nabaga mu mashuri nari nafite imbogamizi yatumye ndahita mbatizwa
hari umuntu wandihiraga amashuri ntiyari umu Pentecote binsaba rero ko ngisha inama bakuru ubwo wenda biza no gukora ku cyumba bavuzeho cya kimicanga hari umusaza utari muri iki gihugu ariko wari nyiri cyumba aho cyumba cyakoreraga witwa Florian Sibomana n'umudamu we witwa Dimitria nagiye kubagisha inama kugira ngo mbabwire ikibazo mfite hanyuma barambwira bati gukizwa ni byiza ariko kandi no kwiga ni byiza rero niwakwitesha amahirwe y'umuntu kwishyurira ishuri ngo uhite wirukanka ujye kubatizwa bireke igihe cyabyo cy'Imana kizagera nicyo cyatumye hazamo iyo transition y'imyaka igera hafi kuri itatu niki mwishimira muri korali ahugeze ni byinshi urumva periode zitandukanye kuva korali itangiye ariko wenda igice kinini cya nyuma ya genocide twinjiye mu ikubitiro umurimo warugoye kubuhe buryo ubu wenda urebye korali y'uyu munsi ifite ubushobozi n'uburyo korali itunze ibyuma korali ifite abaririmbyi bakuru korali ifite abaririmbyi bafite ubushobozi icyo gihe twe twinjira korali yavuzaga ingoma y'uruhu yaguraga amafaranga 500 cyangwa 400 kuyabona byari intambara twarateranyaga uburyo bugoye dufite umuririmbyi n'uyu munsi ugihari twayitumaga witwa Uburiza Jeannette yakoraga urugendo kujya kuyishaka imuhanga kuko ni Kigali ntiwari gupfa kuyibona zaturukaga imuhanga akaba ariyo tuyikura ikoze neza rwose iri budufashe kuririmba rero urumva n'urugendo umuntu n'uwimuhanga byari byoroshye kugira ngo amenye aho twayibona Kigali ntibyari byoroshye ibyuma byacu byari ingoma ni pendo hakaba n'abantu babahanga kuvuza ingoma si umuntu wese wayivuzaga umwe mu bayivugije ubu yabaye mwarimu yanayoboye ikorari yitwe Eugene Rubabaza ntabwo ari twese ntitwanabishoboraga twabirebaga kure cyane rero urumva n'urugendo runini twinjiyemo turi abasore batoya n'ababyeyi nabo bari batoya batari bakuze cyane gutangira umurimo byasabye ko abatangiye bamwe mu bakuru bari bahari bari abakristo gusa bisanzwe bafata icyemezo nabwo biciye mu nzira ndende kuko urumva twabaga mu kimicanga ariko icyo gihe ntago umurimo wakomeje tuturuka mu kimicanga ahubwo bari barasigaye bikusanyirije kuri paruwasi ya Kimihurura bajya no mu makorali ku Kimihurura korali ubuzihari nkuru horebu na faraja nizo binjiyemo batangira umurimo hanyuma urumva kimicanga abantu bari babaye bakeya dukoreye umurimo hano ku Kimihurura bitwara igihe biza kuzagera igihe itoro ribona ko kimicanga imaze gukura imaze gufata abantu bagarutse bongera kubamenyereza barabamanura basubira mu kimicanga abari bari mu makorali barababwira ngo ni mumanuke mugi wanyu mu kimicanga abariho mujya gukorera umurimo icyo gihe cyatumye badutandukanya nyine urumva nuko itoro ryakuraga ariko banarebaga urugendo ntabwo ari nk'uyu munsi icyo gihe bwo abantu baturukaga kure baza ku itorero rikuru ry'umubyeyi rero baravuga bati abantu bari munsi ya KBC kumanuka kugera kwa Rasta mwese musubiri wanyu mujye gukorera umurimo mu kimicanga baduha umudugudu umenyerezwa bitari byoroshye urumva abakozi ntibari bahari baza kuyobora ariko turashima Imana ko muri icyo gihe nabwo nyine hari abayobozi baje bagafata izo nshingano bakayobora umudugudu hanyuma na korali ikatangira urumva ko bitari byoroshye turashima Imana yaturinze muri ibyo bihe uyu munsi tukaba turabo turibo bamwe twabaye abasaza urumva twinjiyemo turi abasore ubu uyu munsi mfite abana barangiza secondaire barimo hano muri korali bararimba usibye ko uyu mugoroba tutari kumwe ariko barahari batatu nta ngufu na nkeya zirimo wenda uraza kubaza batoya mu bo turi kumwe bafite ababyeyi iyi korali amateka yayo ahanini ashingiye ku miryango ego nuza kugenda ureba abagabo baraha muri kumwe abenshi muri bo bafite abagore muri korali ababyeyi bamwe muri bo bafite abagabo muri korali bake cyane tunashimira abo babana ko bagenda batworohereza bakabafasha gukora umurimo ariko mu by'ukuri usanga korali ishingiye ku muryango nunareba izina uzasanga yitwa Yaspi Family Choir ntago ari ibintu twafashe ku mpanuka ahubwo nuko korali ishingiye ku miryango yacu majorite mubona izina hari ryari n'ubugyo byibuka
ntago ndibwibuke neza umwaka ariko nari impari. Urumva twatangiye twitwa korali y'icyumba. Perezida yabivuze ngo basabaga indirimbo, bateranaga kwa kabiri bagasaba indirimbo. Abo bantu rero bateranaga ntibari bagihari. Natwe twari dusubiye gutangira korali bundi bushya kugira ngo twiyubake. Twabanje gutangira turirimba twitwa korali ya mbere ya Kimicanga. Hanyuma korali ya mbere ya Kimicanga igenda ikura, tuza guhura dutekereza ku buryo korali ya kwitwa izina ikareka kwitwa gusa korali ya mbere. Ndabyibuka umugoroba twicaye hamwe, twari dusoje amasengesho, hanyuma dukora icyo bita gushaka amazina, abantu barandika amazina atandukanye. Abantu banditse amazina menshi, amwe nta nakibuka rwose. Hanyuma ayo mazina bagiye bandika, tuza gutoramo izina rimwe ariryo ya SP, ari naryo twitwa uyu munsi. Mu bintu by'amateka ntabura kukubaza, dore harimo n'abantu bato. Yumwakoraga amasengesho mukasaza byagenaga bite? Amasengesho itorero ry'uyu munsi n'iryicyo gihe ni ibintu bikaze, ni ibintu bikaze mu by'ukuri n'amasengesho aratandukanye. Icyo gihe twasengaga nta kintu na kimwe habe n'amacanwa. Nta muntu wamiraga cyaraziraga kikaziririzwa. Uyu munsi bariyorohereza, abantu bariyorohereza, turya na bombo, tunywa n'amazi, rimwe na rimwe bakavuga batabarwaye igifu, abafite utubazo dutandukanye, ibyo ntibyahabaga. Amasengesho yari seke. Ni ukwinjira mu cyumba ukazasohokamo. Ntabwo twakoraga amasengesho asohoka agenda ajya mu kazi. Yari amasengesho dukora turi ku rusengero cyangwa mu cyumba, tukirirwamo, tukararamo, tukazavamo amasengesho arangiye. Ni gake cyane byemeraga, kubera yuko abantu barasohoka bakajya muri gahunda zitandukanye. Rimwe na rimwe ugasanga abiriwemo n'abaje n'abantu babiri batandukanye. Rero twayabagamo tukaba mu cyumba kuzageza tuyashoje. Umunsi wo kuyasoza yabaga ari ibirori. Abantu wasangaga babazanya ibihe byiza bagize. Urumva hari ukuruhuka, hari n'abakomeza gusenga. Iyo abantu bongeraga guhura ku mugoroba twarabazanyaga ngo ni iki mwabonye, ese Imana yavuze iki. Hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo ikiyongeragaho nyine ni cyahuzaga abakristo kitwa gusangira. Abantu barasangiraga mbere y'uko bataha, wumvise ko bamwe twari batoye. Hari igihe washoboraga kuba wava mu masengesho ukayakomeza. Kandi mwayashoje kubera iki? Nta rugo wabagufite, wasangaga mu rugo bakoze gahunda zabo. Rimwe na rimwe bikagorana. Rero twahitagamo uburyo bwo guhuriza hamwe, tugasangirira hamwe, twamara gusangirira hamwe tugasenga, tugatandukana, abantu bakajya muri gahunda zabo zitandukanye. Ibitandukanye nibyo uyu munsi ubona ko bigenda bigorana, hazamo n'ikoranabuhanga n'abantu babyoroshya. Ariko mu by'ukuri icyo gihe byari bikaze. Wabyumvise twari twabivuze mbere ngo kubona ingoma byabaga ari intambara. Nibyo kurya ntago byabaga byoroshye, ariko bamwe muri twebwe ko hari harimo abafite imiryango n'ingo, twe style yari yo gukura ibintu aho dutuye. Ntago ari yo guhuza amafaranga, ahubwo twahuzaga ibyo kurya dushobora gukoresha byatwakira, hanyuma n'abafite ubushobozi. Urumva ko muri korali hari harimo abagabo n'abagore. Abo bagabo n'abagore babaga bafite ibitunga imiryango. Abantu bazanaga ibyo kurya, yaba ibitoki, yaba imiceri, bivuye mu ngo, tukabihuriza hamwe tugateka. Dufite abantu n'uyu munsi bazi guteka, babikoraga no kuva n'icyo gihe. Hanyuma kenshi ariko wasangaga hari abantu baza kudufasha bandi, abantu barakundanaga cyane. Ugasanga nk'indi korali hari ukuntu batekereje bakavuga bati ariko hari abantu bari gusenga, tujye kubafasha, bakaza bagafasha. Nabyumvise abakiri bato ko byabaga bitoroshye. Okay, reka turi mu ndirimbo ubundi tuzemo tubwira ku gaseke mudufitiye k'uyu munsi. Muturi mu ndirimbo yanyu iriya twari tumaze kurimba yitwa Gute Dirigeant. Kuva twatangirana urugendo na Yesu. Ivuga iki? Ishatse kuvuga iki? Ishatse kuvuga ko kuva twatangirana urugendo na Yesu, twagiye tubishyira muri ya ndirimbo tuvuga ko yagendanye natwe mu mirimo yose twagiye dukora, cyane cyane imirimo y'Imana twakoraga yo kuvuga ubutumwa bwiza. Twaragendanye, ntabwo yigeze aduhemukira. Iyo twamwiyambazaga tugiye ku murimo, yabanaga natwe, abarwayi bagakira, abari bafite ibibazo bitandukanye tukava aho ngaho bigenze neza. Imana yabanye natwe mu buryo bwose. Amayo mateka rero y'iyo ndirimbo twararebye dusanga nyine kuva twatangirana urugendo Yesu ntabwo yigeze aduhemukira. Turatese, tumeze neza.
dufite byinshi twamuvugaho iratunganije se yarasohotse irahari irimira korwa ariko muri iyi minsi mike rwose abantu barayibona kuko irimira tunganwa okay nuro tujye kurimbiye tugiye kuririmba indirimbo uvuga ngo mwaba ari mwisi yose mwe muhimbaza uwiteka Yatuvanye kuri uwo mwami adukusanyiriza mu rwuri rwe maze tugirira icyizere atugabira uyu murimo wo kumuramya no kumuhimbaza nitwari kugirirwa imbabazi habe na mba urukundo rwe nirwo rwatumye twemerwa maze tubabara kw'ab'ijuru urukundo rwe nirwo rwatumye twemerwa maze tubabara kw'ab'ijuru yatuvanye kuri uwo mwami adukusanyiriza mu rwuri rwe maze atugirira icyizere atugabira uyu murimo wo kumuramya no kumuhimbaza nitwari kugirirwa imbabazi habe na mba urukundo rwe nirwo rwatumye twemerwa maze tubabara kw'ab'ijuru urukundo rwe nirwo rwatumye twemerwa maze tubabara kw'ab'ijuru urukundo rwe nirwo rwatumye twemerwa maze tubabara kw'ab'ijuru babaye mu isi yose mwe muhi bazu witeka mumuvugiriza impundu mumukorere munezerewe nabaye mu isi yose mwe muhi
ishimwe. Imana ishimwe. Musikawe mana butuyoboye neza tugoswe neza n'imbabazi n'ubuntu bwawe kwashishiye mu bikari byawe mana umunsi kundi ntiwigeze udutererana kwashishiye mu bikari byawe mana umunsi kundi ntiwigeze udutererana Ubuyobozi bwawe mana butuyoboye neza tugoswe ni neza n'imbabazi n'ubuntu bwawe twashishiye mu bikari byawe mana umunsi kundi ntiwigeze udutererana twashishiye mu bikari byawe mana umunsi kundi ntiwigeze udutererana Ubuyobozi bwawe mana butuyoboye neza tugoswe ni neza n'imbabazi n'ubuntu bwawe twashishiye mu bikari byawe mana umunsi kundi ntiwigeze udutererana twashishiye mu bikari byawe mana umunsi kundi ntiwigeze udutererana twashishiye Mubikari byawe mana umunsi kundi ntiwigeze udutererana twashishiye mubikari byawe mana umunsi kundi ntiwigeze udutererana tugumane tugendane nagaruka uzasange nyibirimo nami uzasange nyirimaso Uzasange nyibirimo nami uzasange nyirimaso tugumane tugendane nugaruka uzasange nyibirimo nami uzasange nyirimaso nugaruka uzasange nyibirimo nami uzasange nyirimaso Amen. Uzasange nkiri maso ni isengesho ryiza cyane. Reka tujye no kugaseke rero muri gutegurira abakunzi ba korali ya City cyangwa se n'abadukurikiye, ashobora kuba atari abakunzi. Uyu munsi ariko namara kumva icyo muteganya, ashobora guhinduka umukunzi, ashobora kuba inshuti yanyu. Ka president bitubwire. Murakoze cyane. Ubu turimo mu myiteguro isa nayo ikomeye gushize twabiganiriyeho nawe. Tukubwira ko turimo dutegura gukora anniversaire imyaka 30 kuva cyaje twayivuganiye twatangiye imyiteguro na n'ubu tukitegura bisa n'ibiri kugera ku musozo mu byukuri nk'uko majority yakomeje kubikubwira kuri Area SP twagezeho twisanga dusa nkaho turi famiye turi famiye imwe urumva kuva muri 92 kugeza muri 2020 hari abantu benshi bagiye batambuka kugeza ubu ngubu bagenda bajya mu bitandukanye ubuzima bubajyana handi mu buryo butandukanye tuza kwicara turavuga ngo birakwiye ko twongera guhuza abo bantu bose tukongera tukegerana tukakora igiterane Kigali
dushima Imana kubyo myaka yose yagiye itambuka 33 ubu muri mu isabukuru turi mu isabukuru iyo sabukuru rero turayitangira ku itariki 5 z'ukwa 8 no ku itariki 6 dusoze kuri 7 keke muyikata tuyikata dushima Imana kubw'urwo rugendo rwose twagenze dushimira nabo bantu batangije umurimo tutakiri kumwe n'abagaciro kenshi batekereje igitekerezo cyiza natwe twibona muri uwo mushinga bateguye hamwe n'Imana twarabatumiye na n'ubu turacyabatumira abazumva kino kiganiro birashaka ko tutabwiye buri umwe wese ariko wacyumva ari inshuti yacu ari umuyasipi waririmbye muri ikorari ari n'uwadukunda cyangwa ukomoka kurabo turamutumiye ku itariki 7 azaze kandi dufite ibyiringiro by'uko Imana izakorana natwe ibikomeye uvuze kuri 5 kuri 6 no kuri 7 hakubiyemo iki rero ni iyo ni ipaki yose hamwe ariko mu ipaki harimo iki ni iki muri guteganyiriza abantu uretse nyine iyo cake tuvuze ariko ni ibiki bindi birimo abantu bashobora kuza kuva kuwa 5 kugera kuwa 6 no ku cyumweru harimo ibintu byinshi ni ibiki birimo harimo hakubiyemo ibintu byinshi icyambere harimo kushima Imana kubw'urwo rugendo dufite abavuga butumwa tuzabana kwa 5 hari paste umushumba ukuriye umudugudu wa Kabagari kwa 6 hari umuvuga butumwa bita Jean Pierre ku cyumweru harimo Nzaramba mwarimu Jean Paul niwe tuzabana nawe kandi twizeye ko Imana izakorana natwe imirimo itangaje hariho no gushimira abayobozi bayoboye no korari muri iyo myaka yose hariho gushimira wabaye umuyobozi w'umudugudu wa Kimicanga bwa mbere ari we mushumba wacu ari we mushumba Sebugorore nawe tunari kumwe no mugisha yego nawe ni umugisha ukomeye harimo gushimira abo baririmbyi bose bagiye bakora uwo murimo mu bihe bitandukanye hazaba hari ibintu byiza kandi abantu bazabibona bazanezerwa hamwe n'Imana tuziko bizagenda neza. Amakorari? Amakorari kwa 5 tuzabana na korari Yerusalemu ya hano kuri paruwasi ya Kimihurura tubane na korari Faraja. Kwa 6 tuzabana na korari Omega ya Kabagari. Tubane na Horeb, tubane na Ebenezer. Twabanye na igihe kirekire kuva Kimicanga. Ku cyumweru tuzabana na korari Gatsata natwe ya Sipi by'umwihariko. Ariko ubundi buriya Gatsata ni mujye kungana si mu bihe byanyura? Gatsata dufitanye amateka nta nubwo ari ibintu byoroshye. Ivuga butumwa twavuze yuko twavuye ahangaha tugenda tujya kujya mu Kimicanga. Ariko ntago twagiye mu Kimicanga ngo turere amaboko. Ahubwo naho harandi mateka Kimicanga yageze igihe twakoze umurimo tuza kuzagera igihe natwe tubyara undi mudugudu nawo wabyaye twabyaye umudugudu wa Rwintare naho nkuko byatugendekeye tumanuka tugeze mu Kimicanga naho igihe cyarageze abayobozi bamaze kureba ukuntu itorero rikora nuko rikomera kandi dukeneye kwaguka bahita bafata umuhanda ubu mushyashya uyu muhanda mushyashya uherutse gukorwa mu nama ya Cogam ufata ugabanya Kimicanga ari Kimicanga hariya hatagituwe nahitwa Kamukina uyu munsi yitwaga Rwintare abo nabo barabwirwa ngo urenze uyu muhanda mugende mugi wanyu ntimuzagaruke abo rero baragiye nabo bubaka umudugudu wanatangiwe na korari ihari inkuru ituruka muri YSP yitwa Safiro abo ngabo baragenda bari mu mudugudu wabo hanyuma rero nuko byagenze nyine kugira ngo icyo gice kigende natwe dukomeze umurimo mu Kimicanga urumva ko ari urugendo rutari rworoshye abamama nibo bantu bamenya gutegura ibyo by'amakeke twavugaga by'amagato bya n'amadekorasiyo buri kantu kose buri nimwe mama mukarebaho mama bi ninde nabaza muri reka mbaze uyu nguyu atubwira ari no mu bantu bakuru muri no korari 33 irashize ni iki mwishimira nk'ababyeyi haryo wageze mu ryari yanageze mu 2013
Nayo cyo tubwire ku myiteguro. Iyo mwumva mwizize imyaka 30 ariko kandi binavuze iki kuri mwebwe? Niki washimira Imana nk'umubyo ba muri ikorale? Turashimira Imana kintu kigari cyagutse. Imana yagibana natwe mu mvuga butumwa ryagutse hirya no hino. Byo nabyo twumva ari ibintu twishimira. Kandi twagiye tugira indi midugudu tugenda tuvuna hirya no hino nka korali ya SP muri iyo myaka 30 twavunye nk'umudugudu wa Kabare tujya ahantu bita Meredie Kabagari ni yacu rero dufite abantu hirya no hino twagiye tuvugaho ubutumwa buretse naho hafi yacu twagiye tuvuga n'ubutumwa hirya no hino mu ntara aho Imana yagiye dukwesha imirimo n'ibitangaza ibyo biri mwishimwe dufite muri uyu munsi tuvuga ngo ntago twagumye hamwe muri paruwasi yacu twagiye na kure twasuye abantu batandukanye twagiye ku mageza kuvuga ubutumwa twagiye mu nkambi aho hose twumva ari ishimwe dufite ku Mana tuvuga muri iyo myaka 30 twakozemo imirimo itandukanye rero muri uyu waruvuze ngo ni iki dufite cyangwa niki turi kwitegura kwe nka korali ya SPI turumva tunejejwe nuko turi umuryango mugari Imana yagira icyizere tugabiza uyu murimo ntago byari byoroshye hari abatambutse bavuye muri twe turacyariho ntacyo twatanze ahubwo ni ubuntu bw'Imana bukiri muri twe ibyo biri mu ntego ituma twavuga ngo uriya munsi wo kuri 7 tuzicara nk'umuryango mugari wa YASPI dukate keke dusangiye n'inshuti n'abavandimwe dusangiye naho hose twagiye tuvuga ubutumwa twagiye dutumira hirya no hino abo bose baze tuvuge imirimo y'Imana kandi kuri uwo munsi turifuza ko Imana yatwagura imbago tukabona abantu benshi bakizwa bagaruka kuri Yesu bahereye ku mirimo y'Imana yadukure hagati muri twe twajemo amwe turi abasiribateri twahaboneye abatware abandi bari abasore bahaboneye abafasha nishimwe rikomeye twaje tudafite abana ubu twarabyaye abana bacu baza muri korali turaririmbana twumva ari ikintu kigari cyagutse Imana yakoze amen murakoze cyane 30 basigiye iki president mu bikorwa wakumva korali ya SPI yavuga ko korali ya SPI 30 basigiye iki mu bikorwa bya korali amarubumu ibikoresho nibitubwire ku bijyanye na rubumu ubu ngubu turimo turasohora rubumu turashaka gukora rubumu muri iyi minsi turimo turayitegura imyitegura yigeze kure ariko ibikorwa byo byarakoretse byinshi twagiye dukora ingendo twagiye dufatanya naho twagiye dukora ingendo tukubaka insengero twagiye dusengera abantu bamwe bagakira twagiye ahantu bita Kampigika tuhasanga umuntu w'umumama ari umusazi icyo gihe twaramusengeye arakira ubu ni n'umudiakoni aho ngaho kuri uwo musozi Imana yakoze ibintu bikomeye hari n'ahandi twagiye urugendo twakoze mu Bugesera ahantu twakoreye igiterane aho ngaho hari inzu yari rango yari twegereye haba harimo umugabo wari umuyobozi w'akagari yari ari muri iyo nzu aryamye arembye barabuze mbega uko yakira twe turaho baririmbye bamwe twari kumwe buzuye umwuka wera bahishurirwa kwaho hantu harimo umuntu urirwaye bibangwa ko bajya kumuzana baramuzanye baramusengera arakira ngira ngo abanyabugesera bazumva kino kiganiro bashobora kuzaguha ubuhamya bakaguhamagara bakakubwira ibyo bintu ubu umuntu yarakize aba muzima ubu ni muzima ibyo ni uburyo bw'umwuka muracyacuranga ya ngoma se bavanye imuhanga ya ngoma ya ngoma urabona isi iterambere ryaraje uriya muhungu turi kumwe muhanga yajya kubaza ubu ngubu rwose Imana yaduteje intambwe dufite ibyuma by'icyitegererezo ntago ari inkuru mbarirano byiza kandi biri ku rwego rwose ntacyo dushinje Imana ntacyo itakoze amen 30 ni myinshi cyane ni yubire yiyongeraho indi myaka 5 murakoze cyane dirija abadirija mwiteguye mute agaseke mu ndirimbo bizabimeze bite namwe dusoreza mutubwira izi ndirimbo arizo mwarimbyeze mwatubwiye zitarasohoka ariko abantu bitega iki muri iki giterane cy'imisi 3 murakoze ikintu abantu bakwiye kwitega ni YASPI kiri ku mwimerere w'ivugabutumwa cyane cyane mu ndirimbo kuko ari Imana yaduhamagariye
dufite indirimbo nyinshi turimo dutunganya twiteguye zacu dusanzwe turirimba dufite n'izindi nshyashya tuzaririmba hangaha nyitegurira rimbanyeje tubikora neza n'abazumva iki kiganiro bazumva ko hari ibyo turimo dukora n'abazaba bari hano bazabona ibishya gusa birahari hari indirimbo nziza baririmbyi beza kandi babasha kuririmba neza mu buryo bwose twiteguye neza mu buryo bwose kandi twizeye ko Imana izabana natwe kandi n'abazumva icyo icyifuzo nyamukuru dufite nuko kurira munsi hari ibitangaza mwumvishije Imana yagiye kurana n'iyi korali turifuza ko no kurira munsi hari ibindi Imana izaturemera kugira ngo ibi bikorwa turimo dukora anniversaire tugiye gufeta y'imyaka 30 byiburizave mu nabandi bantu bahindutse bakijijwe kuko turimo turabibwira abantu bose ngo babyumve umuntu wese uzahagera azatahana igitangaza cyari ko giturutse muri Kristo kuko azaba ari hano hantu kwaho twagiye hose abahari niyo tugenda mu nzira abahari ariko by'umwihariko ku itariki 7 hazaba hari umuriro bizaba byaka bizaba bimeze neza urakoze reka dusoze ro turi imindirimbo ya nyuma turabashimiye cyane ibyo kuganira ni byinshi mwese najya nambabaza mwavuga ariko reka dusoreze ahangaha turi imindirimbo mwatugeneye mudusezerere ubwo ibindi abantu bazaze babirebe mu giterane sibyo ushatse kumenya Imana ukabaza Dawidi yavuga ko ari Imana ikuri umuntu mu ishyamba ikamwicaza ku ntebe y'ubwami Nebukadinezari yakubwira ko ari Imana ishyira hejuru ikanacisha bugufi ushatse kumenya Imana ukabaza Dawidi yavuga ko ari Imana ikuri umuntu mu ishyamba ikamwicaza ku ntebe y'ubwami Nebukadinezari yakubwira ko ari Imana ishyira hejuru ikanacisha bugufi Imana irakomeye Imana irihagije irusha imbaraga ibyitwa ko bikomeye Imana ni inyamaboko